Imbeba eshatu zahuriye mu muheno, maze zivuga imyato karahava, buri imwe yirata ku zindi uko ikomeye. Iya mbere ibwira inshuti zayo iti: "Turiya tumashu badutega, ndagenda nkaba ari two nkoreraho pompage iyo mbyutse." Iki? "Turiya tumashu badutega, ndagenda nkaba ari two nkoreraho pompage iyo mbyutse." Iya kabiri iti: "Buriya burozi badutega sumu ya panya, njye mbushyira mu ikawa yanjye buri gitondo, niyo mpamvu mubona mba nkomeye." Iya kabiri iti: "Buriya burozi badutega sumu ya panya, njye mbushyira mu ikawa yanjye buri gitondo, niyo mpamvu mubona mba nkomeye, mba nanyweye ka kawa karimo sumu ya panya." Iya gatatu uko yagacecetse yo iti: "Mwese nta gukomera kwanyu, ngiye kurongora injangwe, ahubwo ni vuba, ntimuzabure, muzabutahe." Mwe murumva ari iyihe mbeba irusha izindi kwirarira? Umwanya ni uwanyu wo gusubiza. No, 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 no. Imbeba y'inyamerwe yakuviriye mu mwobo, itangira kuzerera ishaka icyo yarya. Iribwira iti: "Nzi ubwenge, no kunshuka biragoye kuko nizera bake, ntawe ushobora kumfata." Yikoza hirya, yikoza hino, izerera inzu yose, ariko iheba icyo yicisha isari. Inyarukira mu kigega, ihingukira kuri rwagakoco, irahagarara, irashishoza, yitegereza uwo mutego, irawuzenguruka, iratekereza iti: "Nta kabuza ubu ni ubucakura abantu bahimbiye gufata imbeba, ariko bararushywa n'ubusa, njye ntibazamfata." Ihanga ijisho kuri wa mutego, ibona hariho umubumbe w'urugimbu utemba ibinure. Iti: "Nta kabuza, dore ikizakora ku mbeba, dore akaryoshye bavuze, ninkoraho biraba bishize. Ibyo ari byo byose ariko sinabura kurwegereza utuzuruda ngo ninukirize kuko ruhumura neza." Yomboka buhoro buhoro, yegera rwagakoco. Imbeba yawe iratekereza iti: "Mbega ukuntu abantu bagira ubwenge buke, bibwira ko nakora kuri ririya shyano. Henga nzunguruke, ndetse ndibuze kugera kuri ruriya rugimbu ntacyo mbaye rwose." Irasotasota, itera udutambwe duto, sinzi uko yakomye imbarutso, igiye kumva ngo koco, ifatwa mu bujana. Imbeba ikuka umutima, ishaka kuyikiza bibi by'ubusa, iba iheze mu iryo. Irajwigira itabaza zene wayo, ntihaza n'imwe, ahubwo nyir'umutego aba araje, ayitegeza abana barayica, agatumbi bakajugunyira. Nuko pasitoro ari kubwiriza ati: "Inzoga ni mbi, nshoboye kubona izo ku isi zose nazimena mu mugezi." Urusengero rwose hamwe ruti: "Amen." Arongera ati: "Mbonye divayi zose arizo vin nazimena mu mugezi." Urusengero rwose ngo: "Amen." Arakomeza ati: "Mbonye G&B zose na wisiki zo ku isi zose nazimena mu mugezi." Abari mu rusengero bose cyane bati: "Amen." Arangije kubwiriza, umudiyakoni arahaguruka ati: "Kugira ngo dusoze icyigisho cyacu cy'uyu munsi, duhaguruke turirimbe indirimbo ya 127 mu zihimbaza Imana." Maze aratera ati: "Tuzanywa twese ku mugezi." Urusengero rwose ruti: "Hareruya." Umwarimukazi yatumye umunyeshuri umubyeyi, umunyeshuri yazana mama we. Bageze ku ishuri, mwarimukazi atangira kurega umwana ati: "Uyu mwana rwose ni umuhanga, ariko ikibazo cye akunda abakobwa cyane, umwanya we munini awumara atereta, nkaba mfite impungenge ko azasubira inyuma." Mama w'umwana ati: "Yewe, ahubwo umfashije wanshakira umuti w'iki kibazo vuba byihuse, kuko na se nicyo kibazo afite." Mwarimukazi ati: "Noneho nta mwana nta na se, bombi ni kimwe." Umubyeyi ati: "Wahora n'iki ko numiwe? N'ubu nanze ko ari we uherekeza umwana kugira ngo atagutereta nawe maze."